Mukamurenzi Louise yarafite imyaka 3 mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu ni umunyeshuri wiga muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, akaba n'umunyamuryango wa ARG muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye. Mu gihe cya Jenoside yarokowe n'umugabo witwa Simone Rutagengwa utuye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe. Mukamurenzi avuga ko afata ababyeyi bamurokoye nk'abantu b'icyitegererezo, kuko bamurokora batigeze bita ku bwoko ahubwo bamufashe nk'ikiremwa muntu. Uyu muntu rero mufata nk'umuntu w'intwari cyane, numva ari umuntu wo kwigiraho, numva ari umuntu umpa imbaraga mu buzima bwanjye bwa buri munsi, kuko igikorwa yakoze ntabwo ari igikorwa cyakozwe n'abantu benshi byangora kugira amagambo musobanuramo. Example ya mbere ibanguka kuri jyewe ni ukuntu afata abantu cyangwa yafashe abantu atagendeye kuvuga ko bafitanye isano, atagendeye kuvuga ko hari inyungu zindi ategereje, ahubwo akabikora agirira ikiremwa muntu. Icyo cyonyine kigatuma angirira uburinzi bukomeye cyane muri biriya bihe bitari byoroshye. Simone Rutagengwa warokoye umwana muri Jenoside afite imyaka 3 avuga ko igikorwa cyo kumugabura cyamushimishije cyane. Yanyakiriye neza cyane, naragize neza nkongera nkabona aduteranije nk'aho imbaga y'abantu cye birashimishije rwose. Simone Rutagengwa avuga ko ashimishwa n'aho uyu mwana ageze, ndetse akaba avuga ko igikorwa nk'iki yakoze ari neza Imana yamwubatsemo, kuko yabanye neza n'ababyeyi ba Mukamurenzi Louise. Nova ari ubutwari cyane imbere y'abantu n'imbere y'Imana. Ni neza jyewe Imana zanyubatsemo kubera ko ababyeyi be twari tubanye neza ari inshuti zanjye. Mu bikorwa byinshi umuryango wa ARG ugenda ukora harimo no gushimira imwe mu miryango yagiye igira ubutwari bwo kurokora Abatutsi mu gihe cya Jenoside. Nk'uko bitangazwa na Rutikanga Justin, nawe umunyamuryango wa ARG, ngo nubwo ari abanyeshuri ntibabura kwigomwa kugira ngo bashimire imiryango yagize ubutwari bwo kurokora Abatutsi. Ibikorwa tumaze iminsi dukora rero si iki cyonyine, tumaze iminsi dukora ibikorwa byiza kandi bitandukanye. Tukarenzaho rero kureba iyi miryango yagiye igira ubutwari bwo guhisha Abatutsi mu gihe bicwaga. Ubushobozi rero reka murebwo ngarukaho, turi abanyeshuri nta kazi, ariko rwa rukundo rwo rutuma tubona ibi byose. Nimba waryaga amafaranga 500 ku munsi ariko uteganya cyangwa utekereza ko hari ikikorwa kikuri imbere, uwo munsi urya 300 ukabika 200. Ayo rero iyo yateranyije niyo agenda avamo ibikorwa byiza bituranga umunsi ku wundi. Therese Asingizwe mu karere ka Nyamagabe.